Alleluia. Nineza ndatuje nguwe neza muki mu mutima. Mu migani igice cya 17 umurongo wa 22 haravuga ngo umutima unezerewe ni umuti mwiza. Ariko umutima ubabaye umutera konda. Mu cyongereza baravuga ngo bivuze nk'uko byanditse umutima wishimye ukora neza nk'umuti. A merry heart doeth good like a medicine. Umutima mwiza cyangwa unezerewe ukora neza nk'iki nk'umuti. Ariko umutima ubabaye ngo uwumisha amagufwa, dry bones. Umutima ubabaye umutera konda cyangwa se uwumisha iki amagufwa. Tugiye kugaruka ku cyo nise kwiyitaho, inama y'ubuzima. Mu cyiciro cy'ubuzima twateganije ko buri sabato tuzajya dutanga inama y'ubuzima, sibyo muyobozi? Inama y'iki? Inama y'ubuzima. Uyu munsi turareba inama y'ubuzima yitwa kwiyitaho, self care. Kugira gute? Kwiyitaho. Bitewe n'ibyo umuntu ahura nabyo buri munsi, binyuze mu byiyumviro. Muzi ko dufite ibyiyumviro bingahe? 5. Ejo twabonye ubwonko. Biriya ibintu bituye twumva byose, hari ukuntu bistresa ubwonko cyangwa se hari ukuntu bigora ubwonko. Duhereye ku gutwi, ibyo twumva, ibyo twumva hari ukuntu bigora iki? Ibyo twumva hari ukuntu bigora ubwonko. Ugatega amatwi, ugatega amatwi, hakaza ibigira gute? Ibistresa ubwonko cyangwa ibigora ubwonko. Kuruhu, ibintu bidukubita bitubabaza byose hari ukuntu bigora iki ubwonko. Muraza kumva ubwonko bwaragowe. Amazuru, ibyo imyuka yinjira mu mazuru, ibyo duhumekerwa, hari ukuntu nabyo bigora iki ubwonko. Ururimi, ibyo turya, ibiki, nabyo hari ukuntu bigora ubwonko. Buri ikintu cyose kinyuze muri bino byiyumviro 5 by'umubiri kigera kuki? Ubwonko nibwo bucyumva. Iyo bucyumvise rero hari ukuntu busigara bwagowe. Abenderanywa nanjye, ubwonko bwaragowe, bwaragowe. Niyo mpamvu dukwiriye kubyitaho tukabukorera isuku. Muzi ko ari byiza gukaraba buri munsi, sibyo se? N'ubwonko nabwo bukeneye kwitabwaho. Ubwonko nibura rimwe mu cyumweru bukwiriye gukorerwa isuku. Hari ikiganiro cyo kuri radio Ijwi ry'Ibyiringiro, najyaga numva pese bahata avuga ngo gaburira ubwonko ugira ute? Wumva radio Ijwi ry'Ibyiringiro. Ubwonko bwacu rero dukwiriye kubyitaho. Hari aho ubwonko bwacu bunanirwa cyane, umuntu akumva yananiwe. Bamwe ubwo ngiye guhera ku rubyiruko, iyo byagucanze ubwonko bwananiwe, hari abahitamo gukoresha, ndetse n'abantu bakuru, inzoga cyangwa ibindi biyobyabwenge, sibyo? Akumva ameze neza igihe yafashe iki ibyo biyobyabwenge, agafata itabi, inzoga n'ibindi biyobyabwenge. Ibyo rero ntabwo aba ari sawa cyane. Ibyo aho kugira ngo bitunganye ubwonko, ahubwo bisiga ubwonko bwangiritse kurutaho. Ubwonko rero nk'uko natwe dukenera buri munsi gukaraba no kwikoraho isuku, bukeneye nabwo kwitabwaho. Bimwe mu bintu tumenyereye byo kwita ku bwonko ni ukurya neza, sibyo? Kugira ngo ubwonko bubone imbaraga zigize gute? Zihagije, ni
byo bukenera kugira ngo bubashe gukora icyo tubusaba buri munsi ubwongo tubusaba gutekereza kugira ngo twiteze imbere ndetse no kugira ngo twikure mu bibazo ubwo rero ubwongo bukenera ibyo kurya bukenera ko tunywa amazi nibyo yego bukenera ko tunywa amazi kandi bugakenera ko dukora sport kugira ngo ya myanda yinjijwemo bitewe n'ibyo twumvise ibyo twariye byanyuze ku ruhu byanyuze mu mazuru ndetse no mu matwi n'amaso amaso ibyo tureba nabyo bistress ubwonko ibyo iyo dukoze sport iyo turiye neza iyo tunyweye amazi ubwonko bura bumererwa neza ariko intego yacu y'umunsi ntabwo turayigeraho self care kwiyitaho ntabwo turabibona ibyo ni ibisanzwe dusanzwe tumenyereye kwiyitaho rero uyu munsi kwiyitaho bishatse kuvuga iki kubera ko duteganya ku bwongo bwa bwananiwe nyuma y'igihe runaka ni byiza gufata akanya kawe bwite kugira gute gufata akanya kawe bwite ugakora icyo ukunda ugakora ikijya kikunezeza sibyo harimo yenda iyi nama aho nayikuye yahabwaga abantu b'abajyanama mu by'ubuzima cyangwa abakansalaz aho kubera kumva ibitekerezo byinshi n'ibibazo byinshi by'abantu bagera ubwonko bukananirwa bagasabwa nabo igihe cyo kwiyitaho wumvise ibibazo byinshi by'abantu ari byinshi cyane ugeraho nawe ukumva urananiwe ugasabwa igihe cyo kwiyitaho inama rero ya mbere nuko tugomba gufata umwanya rimwe mu cyumweru tukagira gute tukiyitaho kwiyitaho ni cyagihe ushobora gukora ibikunezeza ugafata nk'akanya ukaririmba ukagira gute ukaririmba cyangwa ugafata akanya ukumva indirimbo ukunda buriya hari icyo uri kumarira ubwonko abantu rero baratandukanye bitewe n'icyo ukunda hari uwakunda gutembera akajya nko mu ishyamba akaririmbirayo cyangwa se akamarayo akanya hari n'uwakumva ko icyo akunda ari ukuryama agasinzira jya ufata akanya wageneye kukwita ku bwonko ukore cya kintu ukunda cyane tugire ubuzima bwiza Imana ibahe umugisha Thank you.